Mbabarira umfashe. Umfashe? Barabitwaye, bantwaye Ibiki? agasakame na telefone. Wambare ukamwirukankana nuko. Mufashe. Uzi amagambo ejo bundi wambwiye? Si ubwo wambabariye ko? Nari mufashe utabikeneye. Barabitse, Ubwo nyine ubwo n'ubu wambabariye n'ubu ngubu nta kintu nagufasha, kuko n'ubundi nta kintu unyeneyeho. Ubu si ubu namufata ko? Mwana, jya umenya kubana n'abantu neza. Telefone yanjye. Si ubwo wamfashije kuko mbabarira. Mani, ntabwo nkuzi nanjye nunzi uzanaho ibintu by'i Ahubwo uretse mubwira, ahubwo kugira ngo ibintu bigende neza, uyitaye ntabwo tumuzi, reka tukagabane umwe Gabanya atware. iki nawe mwana? Jya urya ibyawe, urya ibyawe mwana, jya ugabanya. Ubundi mwana uranzi, hari ahantu nzi. Ese uranze? Usanga ahera. Eh? Kuki? Ndayitaye se, mana yanjye. Ubuse nyitaye. Ndayitaye, mana we. Ubuse bariya bahungu barayinoreye. Ubuse nyitaye he koko? Yego. Kansubira ndebe ko bayitoye. Gutorera telefone, tore tore tore, nayibonye. Telefone ntabwo ari yawe, ni umusisita uyitaye mwana. Shyira washyize hasi telefone ko atari yawe. Telefone se ni iyawe? Ese uyitoye hano hasi niho ubika? Nticyari iyo nibwe ko ntoya. None niba utoye nyirayo ahari? Ari he? Ngo si nguriya hari imbere. Nyimunyereka ari he? Se mani? Hindukira urebe ari he. Ese uriya ntawe ubona? Ntakumirora. Uriya mukobwa niwe uyitaye mwana, areka kugenda mwana. Ase wakumvise wazanye phone y'abandi tukayitanga? Phone y'abandi se hari iyo? Mbese urayibika wowe? Iyo phone uyikuye iwanyu? Ntiyawe. Kuyitoye ahangaha mani, icyo reka kukubona. Ntiyawe nyine. Washyize phone hasi mwana. Kandi reka. Ntabwo natuma ugenda reka, iyo phone ntabwo ari iyawe. Kandi turaserera bro. Ndasera iki nawe ariko mani? Ntabwo nkuzi nanjye nunzi uzanaho ibintu by'i Ahubwo uretse mubwira, ahubwo kugira ngo ibintu bigende neza, uyitaye ntabwo tumuzi, reka tukagabane umwe Gabanya atware. iki nawe mwana? Jya urya ibyawe, urya ibyawe mwana, jya ugabanya. Ubundi mwana uranzi, hari ahantu nzi. Ese uranze? Nanjye siruzi. Rero kuba mbonye umuntu ataye ikintu ntabwo ari ngombwa ngo uhite ukibika. Uriya nayo nakubiswe ewana, none Wakubiswe mbonye iki se? muhaho none Mwana, utangiye jya kuzana ujya mu kazi, kabiri mwana, z'abanyamujyi. Mwana, wagabanya ibintu by'imitwe mwana, ukazana phone y'abandi ko ari nguyu hano inyuma, nkamuhamagara akaza akayitora. Ko telefone niba atari iyawe uri kurwana n'iyo? Oya, nese we ni iyawe mani? Si uyitoye ahangaha? Nyine ndatoye, hari ubwo nibyo kitwe ndeba bavuga ko nsohotse mu nzu Niba y'umuntu. nyirayo ahari, keretse iyo utoye ukabura nyirayo. Nyirayo? Nibwo wanarangisha mwana, reka kurya ibitari Ndetse ibyawe. wenda nyirayo ari wuje akambwira ati mbuze phone. Mwiriwe, na telefone yanjye mu ntore. Dore n'uyu mugabo uyitoye. Ako wajya ugabanya ubugore. Ase ndabeshya? Telefone ye mwana. Si se umukara? Wakihanganye ukamara iyi gusa ifite pochette y'umukara. Uri n'uyu mugabo. Telefone mfite ubu iyi ni telefone ya? Eh? Se bro, wakihanganye n'ubwitoye ko kutayima. Ah, Mbabarira telefone yanjye mfite n'umutuku mwana, basi. nta phone yanjye. Ase wamuhaye phone ye Wambare mwana? ukayima ko niba uyinoreye, sibyo? Nanze nkigenda nyigira mu byanjye aho naringiye. Watanze phone y'abandi mwana. Ubundi se umuntu nkata telefone ye? Ndetse we ntabwo byakubaho ukahita, ni ukuri mbabarira. Ubwo se wowe ugiye ugata iyo ngiyo? Nta telefone yanjye. Bro, ni amayinite ufite ngo ubize tuyahamagare twebwe, kuko kuba witoye ukayima kumva hari ikibazo cyaba kibirimo. Mani, mujye mugabanya ibintu nk'ibyo. Aho ibintu mbanyi. Ese n'ubundi ko ufatwa mwana ariye? Reka njye yayitaye mureba, nje kuyitora ngo nyimuhereze, mbona azanye ibintu binini by'umunwa muremure asakuza. Ni iya mbere. Ibintu baba muri kuzana. Ubwo se yakebuka hano? Iyo, Kebuka iyo hano. sono ni iya. Kebuka hano, kebuka hano. Se bro, Agiye wampaye wumva mwana, telefone yanjye ukagabanya wagira ibintu ikintu. Si wanditse? Ase watanze phone y'abandi mwana? Si ye gusa na Wagiye mufuka ureka. wawe. Gabanya, shatanga phone y'abandi. Ese nta n'ubu n'amaso mama mwana. Wabona amaso Ubona amaso bw'iki se? Akira rero, turakoze. Siko ibijura muri uyu muhanda wagira ngo. Ese se turabona nkugaruriye telefone, washatse ukunda se ibintu by'ibiceri, ubona nanjye biba bimeze singukoreye Ibiki? ikintu cyiza. Nari nabigusabye se? Izi ngegera za ngo nkwishyure iki se? Ubu nonganiye n'umuntu natanazi, none nawe unyituye iyo Ngo nabi. iyo ubireka se, umva ukuntera umwaka, phone yanjye nayo nyibuze, ngize Imana ndayibonye. Ese Ngo uyibonye mwishyure. kubera nde? Si ukubera njye? Mukurikira kwishyura, nta soni. Hari igihe isi yazakwikaragiraho ukabura ugutabara, ntaribi. Mbabarira umfashe, barabitwaye, bantwaye Ibiki? agasakame na telefone. Wambare ukamwirukankana nuko. Mufashe, uzi amagambo ejo bundi wambwiye? Si ubwo wambabariye ko? Nari ngufashe utabikeneye. Barabitse, Ubwo nyine ubwo n'ubu wambabariye n'ubu ngubu nta kintu nagufasha, kuko n'ubundi nta kintu unyeneyeho. Ubu si ubu namufata ko? Mwana, jya umenya kubana n'abantu neza. Telefone yanjye, si ubwo wamfashije kuko? Mbabarira. Ubwo ukomeza no kunyegereza imbere. Si ubu bayijyanye gute ubundi? Kuki nayibitse kuko? Mana yanjye, si kuki nayifashe ngo nyibike mu mufuka ubundi? Ubu nayindi mu biki kuko n'agakapu kari karimo amafaranga. Si ubundi babijyanye ate koko? Kirananize, Mana we, kuri telefone yawe. Ubuse nzabone indi bigenze ute koko? Amafaranga yanjye yajyanye, telefone. Wa mukobwa we, wabyihoreye kuko ahantu hasigaye hari abajura. Telefone barayijyanye, agakapu kanjye karimo amafaranga barabitwaye. Twamburiye he? Do yari ari hariya kwa rirapoto, ariko ahantu, Mana yanjye. Telefone n'abakiriya. N'agasakame kari karimo amafaranga. Mbese nta muntu ubonye ngo agutabare basi? N'uwo mbonye mubwenga amwirukankane yanze kumfasha. Kubera iki se? Nyine uwo mutipe mbonye ubushize banoragure telefone anyishyurire, nyine nanga kumwishyura, mubwira nabi kandi yari yayinoreye, nyine yanze kumfasha. Mbese uri waza ubana n'abantu neza, ndi kumva rero unabyiteye, uzaza wiga kubana n'abantu neza kandi ubwo iyo umufasha Ndisovuye nize ngura nayinzaniye ku telefone yanjye, basi yaje akampa simukadi ko. Zikatabanguka iyo nicariye aho. Mama, mutafere. Meze bitari. Ndabona uzanye umufungo waraye ko wagira ngo waraburije se. Nzana rero. Komeza nkaho waraburije se. Kiriya kidada. Tuvanga. Bite byawe? Shaho gira ko kuidaje gira tu. Mbese Mana, ko we nta kintu mbona uhagaze? Mani narabuze. Ntabwo bibona. Mana, bwa bwenge buke bwawe. Mani bari banyishe mani nawe shona. We ntabwo bizi wakintu we. Ubu ngubu njye nari mfite n'ubwoba ko yaba uriya mudaga ni uwa feke wakintu. Umva byari byoroshye wande se. Ese ndongere bwana gufone igaruka. Ubundi koko bayinyibye ndi sinzongera gutwara phone mu ntoki n'undi munsi, n'agakapu nzajya nkizirikaho. Mama we, amafaranga yanjye ibisubizo ndayishyura iki koko? Baranyibye telefone barayitwaye. Umuntu hano aramfasha araniga, anyambura agakapu nari mfite kari karimo amafaranga yo kwishyura inzu, telefone arayijyanye. Wumve ngo ubu nanjye sinzi uko bantwaye 20,000. Sinzi ubwoko bwe, yari yishyizeho ibintu, yambaye ingofero. Nanjye kubumva nzi umuntu araninze anyaka ibyo afite, mpindukiye ngaruye ubwenge nsanga yagiye. Mbwira nanjye nguhe ku mafaranga mani, phone nyigumane. Oya. Nshaka phone, agashakoshi n'amafaranga man, nawe ukabitsindira. Umva man, dada arakomeza kugigira maze byose man mbigumane. Wasya man, nawe jya ureka kuba umuntu man, jya Uriyoroshamo ugira cyangwa man bite nkukatira Basi gutya? Uyobewe ukuntu tugabana man? Man, uziko nakuraburiza se? Oya, ntabwo wabona. Nakurya akantu. Oya, zana uzajya. Orohamo wakinuwe, orohamo. Man, nawe udashaka kuzana izo renge zawe. Banza uremo hano wakinuwe, maze ubone kuvuga ibyo byawe. Yego man. Umufungo turawugabana. Ubundi akambwiye ukuntu turi kugabana. Urabizi turinika. Imwe phone, utwara agashakoshi. Ako man, uri igicucu. Man, harimo n'amafaranga. Mva ndagaswi. Man, Uziko wakinuwe nta bwenge. Wabyibye se? None se man, uyobewe ukuntu dufatana? Man, wowe ukuntu byarira bo man, ejo bundi uri kokono wandaburije se, ntabwo ari wowe watwaye ibintu bya danger? None se man, biba nyine ko dusatura man, tukagabana. Man, ejo bundi- Ama phone utwara ku gashakoshi, harimo n'amafaranga. Man, jya ureka nyine ibintu. Man, waretse kwigira babisi, ukamenya yuko man uzi ahantu usenye ukuye wakinuwe. Man, ndabyumva ariko Man, ibihaha byendaga kumvamo man. Ese ko Bro, naraburijwe man? Wowe iyi phone ntabwo nshobora kuyigura. Uragigira se, ntabwo ushaka gufata ku mafaranga, phone nkayiguma? Ntabitwara amafaranga n'agashakoshi we phone. Mbwira nanjye nguhe ku mafaranga man. Niba utari urapfusha, ufate ibiceri cyangwa n'icomokere. Wajya man, wajya uha umuntu man. Umuntu ibiki man? Ugiye gufatana na kubana. Dada, nta bintu byinshi mfitanye nawe, wasanga niranana hari ukuntu bigenje. We vuga niba urafata ibiceri cyangwa n'icomokere. Kumva man, nta kintu urimo aya man. Urandaburije se? Aya man, wowe ndi kumva uri kugigira kandi nta mwanya mfite. Umva, wowe wigumya gusara, njye ndashaka uburyo tubigenza wishyura inzu akuvanga, sibyo? Iwe nawe. Haguruka tugende. Se koko nzongera gusubira ku murongo bigenze gute? Umurongo uzawusubiraho ntabwo urenze. Komeza uraburize nyine wakira. Se man, wajya ureka man. Byakunda mwana. Nibagije ko naraburijwe nta mafaranga, none nawe ndayahanze. Nshaka phone, ubu ni ubwo wayaye. Wowe Babylon bya meze bite? Turi kugeza. Man, si ntabwo rero ejo bundi wandaburije nitura agafone. Phone yanjye. Shamya, hagarara hano mwana. None se ko mbona ushatse kubizanamo ibintu by'intambara man? Sha, wahora n'iki ko nanjye mwana byarabuye. Cyarabuye ute se man? Abantu rero, abantu nkamwe mwaba mugifite ibikoma mu mutwe mwana. Sha mwana, wahora n'iki ko nanjye buriya byanzunze man, bikazunguruka. Man, abantu rero nkamwe mwebwe muba mufite ubufakino man. Nese man. Niba umuntu yiboneye ball itamugoye, ukabona man umukafiri araje man n'ibintu bya Oya rega, buriya reka nkurabure man. Nanjye buriya nashakaga Urimbwa ko ariko, bro. ankubita utuntu tw'ubona amaso tubose kari agasisita nari nabonye gafite n'amafaranga. Karayaguhaye se? Uzi buriya ukimara kugera karanutse kangira nk'imabyi imbere yako. Ko nayo nabikubwiye ngo tukagabane uranga. Ese man, rega nabonaga nawe uri kushira man, wishyira ngo nkurekere ibyawe wigendere, gusa nyine nabidanje mwana. Nanone nigeze narakomeje buriya ni imbere bahise bamwambura na ka kabage yari afite. Ari woweho nawe, mwese muri ibibuto. Kandi nakundi nyine, ariko nyine nk'iniga naribireka nkutemo ugende wibabayingire. Kunama ako gacumi nyine urampa make ariko uzikuse. Urabona nsa n'icumi. Shyiramo nimero yawe, kino man. cyangwa man, ubundi wagitsinira man. Se ubundi man bakwita Se wanditse, bro? Shyiramo nomero mwana. Dore ngiyi. Ko uba ufite ibintu by'u Amazina ni Olivier. Harvey nyine. Ngaho ntari bireba ku gahumbi mwana.